ibihe byiza kuri wo muno kuri subscribe kuri Gasumi TV uno muhungu abanyarwanda Jesus wa mpanga cyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi ngira ngo murabizi mba nibere muri za harakati zanjye aho muri muragenda nzenguruka hirya no hino kumbuga nkoranyambaga nibwo naje kujya kuri ubuga rwa Facebook nza gukubitana n'umugabo w'intera hamwe reka mbivuge gutya kuko ndamutse mvuze katariyo naba ngiye kure yukuri uyu mugabo bamwita Inosabiruka uyu Inosabiruka akaba atuye ahantu bita mu gihugu cy'u Bufaransa ku mugabane wa Europe yajyaga jijisha agira ngo wenda ibyo yandika bizajya bikurikirwa n'intera hamwe bene wabo ndetse n'abandi bantu bafite imyumvire nk'iyo ariko ku munsi wa none ndagira ngo wenda ngerageze ibishoboka mbanze mbereke ibyo yirirwo yandika uyu mugabo bureke mbabwire buryo kuba intera hamwe cyangwa se kuba umwicanyi ntago ari byo gufata umuhoro gusugatema batutsi mu 1994 ahubwo n'amagambo wirirwo wandika ku mbuga nkoranyambaga abiba macakubiri abiba inzangano ndetse anagumura bamwe mu baturage bitewe nuko hari ibyo umuntu yandika yihimbiye bigashobora kuba byaviramo abaturage kumva banze ubuyobozi uyu mugabo ibi bintu yirirwo yandika yigize umusizi w'umusinzi ndagira ngo namwe mumbwire ngo harahataniye n'interahamwe nuko wenda umuntu atari yakora biografi ye neza cyangwa se wenda ngabashe kuba yashakisha amakuru ye nyayo ariko rwose amagambo y'uyu mugabo ngiye nayabonye ngira ubwo hari umuntu twari turi kumwe nawe twa turi muri bisi yemira vi Musanze yerekeza Kigali ndamwerekana ndamubwira nti reba hano umuntu agira ubwoba abona ati se abantu nk'aba ngaba baracyabaho bakivuga mwene aya magambo so ndagira ngo mu gihe gito cyane kitanatinze ndagira ngo nkugenere ubutumwa wowe Inosabiruka kubwira nti ntagurusha bitwa ba Sankara ntagurusha abitwa ba bariya bose uzi baje bagahita bisanga Kigali ngira ngo ntago barusha kuvuga barusha kwandika ku munsi wa none ubu tuvugana abanyarwanda bamaze guhita nawe bakumenya wende bajya gutekereza ko hari abatakuzi gutya na gutya ku munsi wa none bakubone bakumenye batangiye banakugendere kure ku myaka yawe wowe Inosabiruka niwe mbwira ntiwagakwiye kuba wakwandika amagambo nk'aya ngaya ahubwo wari wa muntu wagakwiye gufatanya n'abandi banyarwanda kubakuru Rwanda mubona nubwenda mwaruhunze ariko ugafatanya n'abandi banyarwanda kurwubaka nyakuba president wa Republika yadukoreye byose bishoboka atugarurira amahoro kugeza umunsi wa none muracyashaka kubuza abanyarwanda ya mahoro ibyo rero ntago bazabibona ngo babirebere reka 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 nta na rimwe hari ibyaha biri tolerable n'ibiri intolerable so mugerageze ibishoboka byose aho ngaho hose mu bihugu by'amahanga mwirirwa mubundabunda mwirirwa muvugira ayo manjwe yanyu n'ibyo binyoma byanyu mujye mumenya ko they watching you guys ntago wenda wari ubiteke watekerezaga ko umuntu ashobora gutambuka gutya akakubona ibyo wirirwa ukora wirebe nawe wise ku bwawe kandi ufite gusanga afite nk'abantu bo mu muryango we bashobora kuba bari na positive batungurwa cyane n'ibi bintu yirirwa avuga ku mbuga nkoranyambaga gukunguko ni nabyo bintu byantunguye cyane kuki abantu batuye mu Bufaransa murebere abantu babasenze nk'aba ngaba ni muna bari reporting buriya jyewe hari ibintu njya ndeba nkabona birenze ubwenge bwanjye so nyamuneka rwose abantu babo dukurikira gatanu kuri gatanu umuntu wese ajye ubona umuntu nk'uyu nguyu wirwa wandika ibintu nk'ibi ngibi ku mbuga nkoranyambagaze mujye mubazana tubashyire hanze ubu niko gahunda imeze bose tubashyire hanze ndagira ngo nibwirire Inosabiruka ndakubwiye kandi mbisubiyemo reka mbivuge no muri Gifaransa je dis ceci et je le répète encore ibi byo wirirwa wandika byo nta muntu uzakureberera reka da abanyarwanda bose barabizi neza ko nta muntu
ugambanira u Rwanda nta muntu ugenda akajya kwangisha abaturage u Rwanda nta muntu ugenda akajya kuba ibinzangano ndetse n'ingengabitekerezo ya jenoside ngo bamureberere bose barahumutse ngayo nguko reka wenda ku munsi wa none nsoreza ariko nkubwire ko amaso abari marakureba ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV abandi babishaka n'abatabishaka mwe gukora subscribe nta kibazo mwarurira